Ireneza mwese mukurikiye TV10 bahikaze muri gahunda y'amakuru ku buryo burambuye n'amakuru giye kugezwaho nange Denise Mbabazi Mpambara. Aya makuru tuyahere hakurya y'u Rwanda i Dubai aho kuri gatanu Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame yakiriwe na mugenzi we wa Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu ni Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan uyu nguyu ndetse n'umunyamabanga mukuru w'umuryango w'abibumbye Antonio Guterres aho rero bakiriwe hari kubera inama yiga ku bijyanye n'imihindagurikire y'ikirere ya COP 28 iri kubera i Dubai umunsi kandi nabwo hatangijwe inama y'umuryango w'abibumbye yiga ku mihindagurikire y'ikirere yitabiriwe n'abayobozi bakomeye ku isi barimo umwami w'Ubwongereza Charles wa gatatu abakuriye ibihugu na za guverinoma ndetse na ba ministre n'abandi bafite ibikorwa bifite aho bihuriye no kubungabunga ibidukikije ni ijambo rye umunyamabanga w'umuryango w'abibumbye n'umunyamabanga mukuru Antonio Guterres akaba yasabye ko habaho ubushake bwa politiki ndetse bigakorwa ubu mu guhangana n'ikibazo cy'ihindagurika ry'ikirere yavuze ko ubushyuhe ku isi buri kuzamura ibiciro by'ibintu bitandukanye ku isoko nabyo kandi ngo bikagenda bizamuka byose ngo bifitanye isano n'ibidukikije aho yavuze ko mu gihe byabungwabungwa ngo byagira akamaro abatuye isi ndetse ko bizahindura byinshi yavuze ko ibihugu biri mu nzira y'iterambere igirwa ingaruka z'ibyo batagizemo uruhare nyamara ibihugu biteye imbere ngo ntacyo bari gukora ku kaga bateze isi umwami w'Ubwongereza Charles wa gatatu we akaba yavuze ko ibi byose bireba buri wese ndetse mu gihe hazabaho gukorera hamwe ngo bizatanga impinduka ndetse ngo byorohe mu kuba bashyira mu bikorwa ingamba zo kubungabunga ibidukikije inama ya COP 28 ibaye ku nshuro 28 yatangiye kandi kuri wa kane ku itariki ya 30 Gushyingo iteganijwe ko izageza ku ya 12 Ukuboza uyu mwaka dukomeze no mu yandi makuru tujye mu birebana n'uburezi aho kuri uyu wa gatanu Minisitiri w'Intebe w'u Rwanda Dr Edouard Ngirente yagaragaje ko mu bihe biri imbere amashuri yose hazaba akoresha ikoranabuhanga hano mu Rwanda avuga ko ari mu rwego rwo kubaka uburezi bushingiye ku ikoranabuhanga ibi nibyo yagarutseho kuri uyu wa gatanu ibindi reka tubibaze Ntambara Galeo Imibare ya Minisiteri y'Uburezi igaragaza ko mu mwaka ushize ibigo by'amashuri bingana 47% ari byo bikoresha ikoranabuhanga mu myigire n'imyigishirize. Amashuri afite icyumba cyagenewe mudasobwa z'abanyeshuri computer laboratories angana na 26.9% by'amashuri yose. Naho afite ibyumba bya projecteri angana na 19.7%. Leta y'u Rwanda igaragaza ko ikataje mu kuzamura ireme ry'uburezi rwubakiye ku ikoranabuhanga. Ubwo yari mu nama yiga ku buryo ikoranabuhanga rya kwifashishwa mu myigire n'imyigishirize. Minisitiri w'Intebe Dr Edouard Ngirente yavuze ko u Rwanda ruri gukora ibishoboka byose kugira ngo amashuri yose agerweho n'ikoranabuhanga. To address the issue of inadequate digital infrastructure. Mu gukemura ikibazo cy'ibikorwa remezo by'ikoranabuhanga bidahagije, twakoranye n'abafatanyabikorwa bacu ndetse tumaze kugeza internet mu mashuri abanza ku kigero cya 44% na 72% mu mashuri yisumbuye. Nanone dufite intego yo kugeza ikoranabuhanga mu mashuri yose. Nubwo hakiri byinshi byo gukora kugira ngo tugeze ikoranabuhanga n'ibikoresho byaryo ku kigero cy'100%. To achieve 100% connectivity and device access. Hari impuguke mu burezi zibona ko intego Leta y'u Rwanda ifite kubaka uburezi bushingiye ku ikoranabuhanga bisaba gushora imari ihagije ishyiramo amahirwe atandukanye ibikoresho n'ibindi kugira ngo bifashe abanyeshuri. Uyu ni Professor Mutarutinya Vedaste umwarimu muri Kaminuza y'u Rwanda ishami rya Rukara. Byagombye guhenda kuko niba ushaka ireme quality you have to invest ugomba gushora. Nubundi nuko kugira ngo umwana yige hehe ugomba gushora kugira ngo yige ibintu byiza ugomba gushora ubuse muri science igihugu n'igishoramo ngenzi nk'abantu twigisha benshi basigaye baza kwiga mu burezi kubera ko leta isigaye ibavugira ati mwebwe mwige ntabwo tuzabishyuza bourse ubu dusigaye dufite abanyeshuri bameze neza kandi bakabikunda leta rero yarashoye urashaka ireme shora niba ushaka kumwana wagira icyo yigezaho shora. Imibare igaragaza ko mu myaka ibiri ishize Leta y'u Rwanda yaguriye abanyeshuri n'abarimu mudasobwa 77,632.
muri rusange mudasobwa 1576 nizo ziri gukoreshwa mu mashuri abanza n'ayisumbuye. Abanyeshuri bari hagati y'umunani n'icumi barasaranganya mudasobwa kugira ngo zibakwire. Mu bihe byashize hagiye humvikana ubujura bw'izi mudasobwa mu bice bitandukanye by'igihugu, icyakora hari zafashwe zigaruzwa mu bigo by'amashuri. Ntambara Garlewo TVTN. Arakoze cyane. Naho mu yandi makuru nuko kuri wa gatanu Madame Jeannette Kagame yitabiriye amasengesho yo gusengera igihugu ategurwa n'umuryango Rwanda Leaders Fellowship n'amasengesho yitabiriwe kandi n'abayobozi batandukanye mu nzego z'igihugu, aba bayobora amadini n'amatorero mu Rwanda bombi bakaba bazindukiye mu gusengera igihugu. Madame Jeannette Kagame yavuze ko Abanyarwanda bahisemo kuba umwe ndetse no gutekereza mu buryo bwagutse. Yashimiye kandi abarimo Pastor Rick barubaye hafi ndetse bakarugirira icyizere mu bihe bitari byoroshye. Naho umwigisha mukuru muri aya masengesho bari Pastor Rick Warren, akaba mu nyigisho yatanze zibanze cyane ku bijyanye n'ubutunzi no guhoza ijisho ku mitungo, yasabye rero abayobozi kugira umwete wo kwita ku bandi ndetse no gukoresha impano bafite mu kuba igisubizo kubo bashinzwe kureberera. Havuga ko bitangaje cyane kubona igihugu nk'u Rwanda kibasha kwiyubaka nyuma yo gupfusha abaturage barenga miliyoni, abandi barakwiriye imishwaro hirya no hino kandi bigakorwa amahanga arebera. Amakuru ya TVTN ukomeje gukurikira. Reka noneho dukomereze mu rengerazuba bw'u Rwanda ariko bifite bihuriye n'umutekano. Mu gihe hari abaturage bo mu karere ka Rubavu, umurenge wa Rubavu, bavuga ko bamaze igihe bahangayikishijwe n'itsinda ry'abiyise abuzukuru ba shitani. Kuri ubu abiganjemo abagore n'abakobwa bavuga ko batewe impungenge n'itsinda bavuga ko ngo ryadutse, aho rero ngo bamwe muri bo baherutse gufata umubyeyi utwite bakamusambanya, ariko kandi ngo batewe impungenge no kuba nta kindi kintu bamwibye cyangwa kindi gikorwa kibi bamukoreye. Ibindi reka tubibaze Ndahayo Emmanuel waganiriye nabo. Bantu kubiri n'abana mu ijoro ryo kuwa 15 Gushyingo 2023 nibwo uyu mubyeyi twahaye izina rya Rusiya wo mu kagari ka Buhaza, umurenge wa Rovu mu karere ka Rovu, yahuye n'uruva gusenya ubwo yaratashye avuye mu kazi. Ahagana saa 3 z'ijoro maze akagwa mu gaco k'abagizi ba nabi, avuga ko basa nk'abari bamuteze igico maze aho kumwambura ngo bakamufata ku ngufu nk'uko abisobanurira umunyamakuru. Ngeze mu nzira mpura n'abantu babiri bahita bankubita urushyi nikubita hasi barandika, bashyira intoki mu mazuru bankuramo imyenda y'imbere. Maze kunkuramo imyenda y'imbere, umwe afata igitsina cyo gishyira mu kanwa kanjye, undi agicisha hasi, umwe akajya abwira undi ngo nabaretse kuntera icyuma, barantera icyuma mu kanya. Nk'Imana yanyishije kubera ko umuntu yakomeje kumva ndi kujya nsubiza umwuka inyuma kubera ko ntabonaga ko ntabaza jirira igipangu abatunga itoroshi. Ngewe nageze kwa muganga nkeje bambwira ko ibintu byose nari mfite nta na kimwe bajyanye. Uyu mubyeyi muganira akanyuzamo akarira, bigaragara ko yagizweho ingaruka zikomeye kubera ibyamubaye. Sinshobora gutaha, nsigaye ndara aho nkorera bantu kubiri n'abana. N'imiti bampaye kuyakira byarananiye kubera kuyinywa, nta mbaraga ngira, abantu baratambuka bakandyanira inzara, nkumva binjyanye kure. N'ubu numva mfite ubwoba kuko na saa 12 sinshobora kugenda, kuko nzi ko isaha n'isaha bazanyica. Nyamara abaturanyi be bavuga ko ubusanzwe umubyeyi yabanaga n'abandi baturage neza, bityo abiganjemo abagore n'abakobwa bakavuga ko batewe impungenge n'ibyamukorewe kuko ngo nawe bishobora kubashyikira, dore ko ngo nta muntu n'umwe mu babikoze cyangwa uke kuragaragazwa mu gihe umubyeyi akeneye ubutabera. Ngo nyine nako twagize ikibazo kandi nawe uri kubibona. Iyo bibaye kuri umwe n'undi aravuga ati nange byambaho. Karageze ahubwo nyuma twakomeza kumva feedback, se ubuyobozi hari icyo butekerezaho. Kwa polisi hano dutuye ni ku mupaka, hari ingabo, hari abapolisi, ariko twumvaga ibintu byabaye nk'ibyo ngibyo biri skandale. Ntagira icyo twumva baba bakoze nyuma ngo batugaragarize abo bakeka naba, kandi mu by'ukuri haba bashyizwe mu majwi, hari abo bazi nk'abuzukuru, ariko nyuma ntituzumve ko hari icyakozwe.
nubwo kugeza dushoje gutegura iyi nkuru urwego rw'ubugenzacyaha RIB rwari rutaragira icyo ruvuga kuri iki kibazo. Abaturage bo muri uyu murenge wa Rubavu kimwe n'ahandi mu karere ka Rubavu bamaze igihe bahanganye n'ikibazo cy'itsinda ry'isabuzukuru ba shitani bamaze igihe bambura utwabo, kugeza ubu bakaba badahwema gutabaza ubuyobozi kugira ngo babone umutekano usesuye. Nsigaye ntaraho nkorera bantu kubiri n'abana. Emmanuel Ndahayo, TV 10 mu karere ka Rubavu. Arakoze cyane. Tukiri ku ngingo ifite ihuriye n'umutekano ariko mu ntara y'amajyepfo y'u Rwanda mu karere ka Huye, ku gicamunsi cyo kuri wa gatanu urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB batangaje ko bataye muri yombi umukobwa w'imyaka 19 y'amavuko wiga muri kaminuza y'u Rwanda ishami rya Huye, ukekwaho gukuramo inda umwana akamuta aho bajugunya imyanda kuri uyu wa mbere Ukuboza. Nyuma y'uko mu nyubako icumbikamo abakobwa izwi nka Bengazi mu gitondo cyo kuri wa gatanu aribwo hatoraga uruhinja rw'amezi 8 urungo rwari mu gatebo gasanzwe gashyirwamo imyanda aribo basanze rwapfuye. Amakuru kandi avuga ko ngo rwabonywe mu gitondo cyo kuri wa gatanu n'umukozi ushinzwe amasuku, bigakekwa ko byaba byakozwe n'umwe mu banyeshuri baharara. Ukekwaho gukora icyo cyaha hari kwitabwaho kwa muganga ndetse ngo hari no gukusanywa ibimenyetso bizifashishwa mu kugaragaza niba hari isano iri hagati y'ukekwa n'urwo ruhinja. Icyaha cyo kwikuramo inda giteganywa mu ngingo y'123 y'itegeko nimero 68/2018 ryo ku ya 3/18/2018 riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange. Haramutse agihamijwe n'urukiko yahanishwa igihano cy'igifungo kiva ku mwaka umwe ariko kitarenze imyaka 3 n'ihazabe amafaranga y'u Rwanda kuva ku 100,000 ariko hatarenze 200,000. Urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha ntibasibe gukangurira abantu kwirinda ibyaha ndetse no gutanga amakuru ku babikoze. Uru rwego kandi rwasabye by'umwihariko urubyiruko kwirinda ibikorwa by'ubusambanyi, ubusinzi, gukoresha ibiyobyabwenge ndetse n'ibindi bikorwa byose by'ubwomanzi, kubera ko ari byo ntandaro yo kwishora mu byaha bitandukanye birimo n'ibyo kwikuramo inda. Tukiri mu ntara y'amajyepfo ariko duhinduye ingingo tujye mu birebana n'imibereho mu karere ka Nyamagabe. Hari umuturage uhatuye mu murenge wa Gasaka uvuga ko ngo ubwo hakorwaga umuhanda n'umuhanda wa Huye Nyamagabe Kitabi mu myaka yashize ngo yabaruwe ndetse hakizezwa ko azahabwa ingurane. Icyakora ngo kugeza n'uyu munsi nta yarahabwa nyamara abandi bo barayihawe. Se ni ukubera iki? Reka tubibaze Prince Theogene Nzabihimana. Bakoze mbere y'uriya muhanda bashyiramo iteme riraza rya ruhurura rinsenyera inzu. Abandi babariwe rimwe nanjye barishyuwe ariko jye banze kunyishyura. Ni umubyeyi witwa Nyirampawe n'Imana Godas utuye mu mudugudu wa Dusego mu kagari ka Nyabivu mu murenge wa Gasaka mu karere ka Nyamagabe uvuga ko yasenyewe n'amazi yamanutse muri za ruhurura zaturutse ku ikorwa ry'umuhanda wa kaburimbo Huye Nyamagabe Kitabi zitubakiwe amazi agasandara mu ngo z'abaturage ndetse ngo akaba yaranabaruwe mu bazahabwa ingurane arategereza araheba. Ubwo rero batwoherezamwo ruhurura y'iteme irazi dusenyera amazu. Ese ko njya kwishyuza buri munsi bakambyira ngo bazagaruka bampimire, kandi ko nari narabariwe mbere nkanayasinyira, none nkaba narategereje ko banyishyura ngaheba. Bakambyira n'ukwezi bazanyishyuriramo nkategereza ngaheba. Uretse uyu muturage wahuye n'iki kibazo cyo kwemererwa ingurane ntayihabwe, abaturanyi be nabo bavuga ko bahuje ikibazo, uretse ko aho batandukaniye ari uko batanigeze banabarirwa mu bazishyurwa kandi amazi y'izo ruhurura abangiriza imyaka ndetse kanabasenyera inzu. Ibyo baheraho basaba ko hagira igikorwa. Ikibazo cya ruhurura ntago cyoroshye ngira ngo murabibona ino nzu. Iyi nzu bisenyutse kabiri ngasana ya ruhurura imanuka haruguru igasenyaho nayigomereye ikamanukana hano mu mugina haruguru. Ubu hano hari igikoni kirasenyuka n'urukuta cyari cyometseho kirasenyuka, nashidutse nanjye amazi yansanze mu nzu. Abashinwa bataraza gukora uno muhanda ntabwo hanyuraga amazi menshi, ariko bamariye kuza gukora umuhanda amazi aba ariho aboneza. Ni ukuvuga ngo hari n'umubyeyi waguyemo. Akarere katubwire ko kagiye kubyigaho, kandi nawe urabona imvura iri kuba nyinshi. Hari ruhurura iyobora amazi mu rugo, iyo imvura yaguye ntabwo nasohoka, haba haca amazi menshi cyane ku buryo inzu yacu ubu amazi yayicengeyemo isaha yose ushobora kubona yikubise hasi. Aho twari duturanye bamwe barabimuye baragiye,
twebwe turatakara dusigaramo gutya abo dashoboye kukwimurwa kuri ino rigore imanuka igere hari ahepfo kungurana umubyeyi avuga ko yemerewe ndetse no kubibazo bigaragazwa n'abaturanyi be umuyobozi w'umurenge wa Gasaka Furaha Guillaume avuga ko agiye kubikurikirana kugira ngo bishakirwe igisubizo ubwo ngiye kuvugana n'ushinzwe imiturire nabandi bagiye barebe hanyuma dufata icyemezo tugikemure Uyu muhanda wa kaburimbo huya Nyamagabe kitabi abaturage bavuga ibikorwa byo kusana bimaze igihe byararangiye kuri ubu ukamaze igihe ukoreshwa Prince Eugene Nzabihimana Radio TV 10 Nyamagabe mu ntara y'Amajyepfo Amakuru ya TV 10 mugikomeje gukurikira reka tuyakomeze mu birebana n'umutekano aho urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha batangaza ko bafunze abantu bane haburiru bakabakurikiranwe gukora ndetse no gukoresha inyandiko mpimbano muri bo rero hakaba harimo n'abapastori babiri aribo Karamoka Frodoire ndetse na Mazimaka Janvier amakuru akavuga ko bakurikiranwe guhimba inyandiko bagamije kweguza umuyobozi mukuru w'itorero rya ADPR kugeza ubu Perezida yakomeje mu gihe abakekwaho cyaha bafungiye kuri station za Remera kimihurura na Kicukiro mu gihe dosiye yabo iri gutunganywa ngo shyikirizwe ubushinjacyaha hagati aho icyaha cyo guhimba no gukoresha inyandiko mpimbano gihanwa n'ingingo ya 276 y'itegeko ryo ku ya 30 kwa 2018 riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange baramutse babihamijwe n'urukiko bahanishwa igifungo kiri hagati y'imyaka 5-7 n'ihazabu ya miliyoni ziri hagati y'eshatu n'eshanu z'amafaranga y'u Rwanda cyangwa kimwe gusa muri ibyo bihano tumaze kugarukaho naho mu burasirazuba bw'u Rwanda hari bamwe mu biganjemo urubyiruko bo mu mujyi wa Kayonza haba rero barataka ko batagira ikibuga cy'umupira dore ko ngo cyo bari basanganywe cyari cyagerutse guhindurwamo isoko gero ngo byakozwe mu gihe COVID-19 yari iri guca ibintu ibindi reka tubibaze mugenzi wacu Yusuf ubona bagenda Ubu mujyi wa Kayonza nta kibuga kizima ufite ntabwo tubasha kubona aho twidagadurira iki kibuga abaturage bavuga kirahazwiho kuri ici mu murenge wa Mukarange kuri ubu cyamaze kurekamo amazi y'imvura ndetse n'imitumba y'ibitoki kuko bihacururizwa dore ko ngo hashyizwe isoko mu bihe bya COVID-19 icyakora mwe mu baturage biganjemo urubyiruko bavuga ko babangamiwe cyane no kuba iki kibuga cyarahinduwe isoko mu gihe ari cyo kibuga cy'umujyi wa Kayonza cyari gihari imbere ya COVID-19 cyahinduye isoko kabisa ko ago tukibona hano tugiterera agapira kuko nk'ubu ngubu twajyazamukaga uburingi none nacyo baragifunze ngo baragikoze ni agatovo Ephraim Midio cyo ntabwo gishimishije ntabwo twapfa kujyayo ni nakuri ubu mujyi wa Kayonza nta kibuga kizima ufite ntabwo tubasha kubona aho twidagadurira aho duhurira twese mu nyine ngo twishime mu rubyiruko haradufashaga hano ni na hafi y'umujyi ni hafi y'umujyi abantu benshi nyine babaga bahari ariko ubu ngubu bagihinduye isoko ni ikibazo birabangamye icyo twifuza ni uko isoko basha kandi barigira nyine hameze neza hanyuma hano hakongera hagaruka umutekano twajya twidagadura ibiterane bikaza bikabera hano ku murongo wa telefoni abantu bakize inoso umunyamahanga nshingwabikorwa w'umusigire w'umurenge wa Mukarange yavuze ko iki kibazo kiri mu byatanzwe nk'icyifuzo cy'iby'abaturage bakeneye byakwitabwaho mu bizakorwa mu ngengo y'imari kandi ko hifashishwa nk'isoko kubera ko nta soko rikuru rya kijyambere rihaboneka n'amigambi abaturage bagize mu ruhare bari bagaragaje ko ari ikibazo cy'ibibuga by'imyidagaduro muri rusange rero ngo uko amikoro y'akarere agenda aboneka mu bitekerezo byatanzwe n'umurenge wa Mukarange navuye hano ku murenge mu byatanzwe harimo no gukemura n'icyo kibazo cy'ibibuga muri rusange no ku bijyanye n'isoko impamvu bari hariya isoko rya kijyambere rihari bagira bakorera ku isoko rimaze kuboneka icyo kibuga cyagaruka kigali mu kwaguka ku mujyi wa Kayonza benshi mu rubyiruko bifuza ko ari naho hashyirwa ikibuga cy'umujyi dore ko ngariho hanini kandi hafi ugeranyije n'uko abatuye uyu mujyi batuye Yusuf ubona bagenda Radio TV 10 mu karere ka Kayonza arakoze cyane maze kwimenyera buri wa gatano tubagezaho bimwe mu biba byaravuzwe cyane ku rubuga rwa Twitter uyu munsi rero ibyavuzwe muri iki cyumweru twabikusanyijwe na Shemsa Uwimana
Ibyazengurutse ku rubuga rwa Twitter cyangwa X muri iki cyumweru reka tubihere kuri iyi nkuru yamenyekanye mu gitondo cyo kuri uyu wa gatanu aho muri kaminuza y'u Rwanda ishami rya Huye hatangiye iperereza nyuma yuko mu nyubako iraramo abakobwa hatoraga umurambo w'uruhinja rwari mu gitebo kimenwamo imyanda bikabikekwa ko ngo ari uwaba wamubyaye akamujugunyamo nk'uko byatangajwe na bamwe mu basanzwe bakora muri iyi kaminuza barimo bakora amasuku n'abahacungira umutekano ari nabo babonye uru ruhinja ubwo bakoraga amasuku hafi yaho abo bakobwa barara. Iyi ni ikomeje kugarukaho cyane mu bitangazamakuru bitandukanye no ku mbuga nkoranyambaga by'umwihariko kuri Twitter ari no kubitangaho ibitekerezo bitandukanye byiganjemo kumirwa no kwibaza uwabo wakoze ayo mahano. Icyakora urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha REB ndetse na polisi y'u Rwanda bahise bagera habonetse uyu murambo w'uruhinja batangira gukora iperereza ngo hamenyekane uwabo biri inyuma mu gihe umurambo w'uru ruhinja wo wahise ujyanwa ku bitaro. Ibyazengurutse kuri Twitter muri iki cyumweru reka tubikomereze kuri iyi nkuru y'umunyamakuru Jean Paul Nkundineza ukurikiranweho ibyaha birimo gutukana mu ruhame no guhohotera uwatanze amakuru bishingiye ku byo yavuze kuri Mutesi Jolly wabaye nyampinga w'u Rwanda mu mwaka w'2016. Uyu munyamakuru ubwo yasubiraga mu rukiko hari kuri uyu wa kane w'iki cyumweru ngo aburane ubujurire bwe ku cyemezo cyo gufungwa by'agateganyo yafatiwe n'urukiko rw'ibanze rwa Nyarugenge yisobanuye avuga ko ibyo yavuze kuri Mutesi Jolly yabitewe no kuganzwa n'amarangamutima ariko ko mu busanzwe ntacyo apfa n'uyu mukobwa wabaye Nyampinga w'u Rwanda. Jean Paul Nkundineza yasabye ko yarekurwa agakurikiranwa ari hanze bitewe n'uko ngo ibyo yamuvuzeho byose yabaga bishingiye ku byo yabaga yumvise mu maburanisha y'urubanza rwaregwagamo Prince Kid ku buryo ngo ubu ntaho zongera kuvuga uyu mukobwa kuko urubanza rwe rwarangiye. Icyakora ubushinjacyaha bwo bwasabye ko icyemezo cyafatiwe uregwa kigumaho kuko ngo ibyo uregwa akurikiranweho bifitanye isano n'umwuga w'itangazamakuru ariko ngo iyo bigize icyaha bidakureho ko agomba gukurikiranwa. Iyi nkuru ya Nkundineza yagarutsweho n'abatari bake ku mbuga nkoranyambaga by'umwihariko kuri X abenshi basaba urukiko guca inkoni zamba abandi bati amategeko nakurikizwe n'ibindi. Urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge rwapfundikiye uru rubanza rw'ubujurire rukaba ruzasoma icyemezo cyarwo mu cyumweru gitaha bizaba ari tariki 7 Ukuboza muri mwaka w'2023. Ibyazengurutse kuri rubuga rwa X reka tubisoreze kuri uyu muhanzi witwa Itahi Watch Bruce azwi nka Bruce Melody aheruka gukorera igitaramo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ni igitaramo yahuriye ku rubyiniro rumwe na Shaggy. Uyu Shaggy ni umuhanzi ukomeye cyane w'umunya Jamaica ariko ukorera umuziki muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Bakoranye indirimbo yitwa When She's Around. Aba bahanzi bombi bataramiye basaga 14,000 mu gitaramo cyabereye mu mujyi wa Texas aho ni muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Kubona Bruce Melody ku rubyiniro nkuru ataramira 1,000,000 by'abanyamerika byatumye benshi bagaruka kuri uyu muhanzi. Aha nubwo yinjiraga ku rubyiniro ahetse ibendera ry'u Rwanda ku mugongo agiye kuririmbana na Shaggy indirimbo bakoranye. Kubona uyu muhanzi ahetse idarapo ry'u Rwanda ubwo yajyaga kuririmbira abanyamerika basaga 14,000 bisa n'ibyakoze ku marangamutima y'abatari bake ndetse banamushimira ko akomeje kugeza umuziki nyarwanda ku rundi rwego. Arakoze cyane. Naho mu bindi bivugwa hanze y'u Rwanda mu gihugu cya Zambia kirombe cy'amabuye y'agaciro cyaridutse kigwira abantu bagera kuri 3 bari bakirimo. Hamwe n'ibindi bivugwa hanze y'u Rwanda twabiteguriwe na Olive Imburi Yambabari. Reka makuru yo hanze tuyahere ku nkuru ivuga ko abantu barenga 30 mu gihugu cya Zambia bagwiriwe n'ikirombe gicukurwamo amabuye y'agaciro. Inkuru ya African News Agency yatangaje ko mu gace ka Chingola gaherereye mu birometero 400 werekeza ku murwa mukuru wa Zambia Lusaka ari iki kirombe cyaridutse kigwira abantu gusa kuri ubu ntibiramenyekana niba bapfuye cyangwa se ari bazima. Minisitiri ushinzwe imibereho myiza y'abaturage muri Zambia yitwa Jacques Muimbu yatangaje irisanganya ryabaye anihanganisha imiryango yari ifite ababo bagwiriwe n'iki kirombe. Gusa yatangaje ko bataramenya niba ari bazima cyangwa bapfuye kuko ibikorwa by'ubutabazi byo kujya gutaburura muri icyo kirombe byahise bitangira. Naho minisitiri ufite mu nshingano z'amabuye y'agaciro yirinze kugira icyo avuga, avuga ko agiye kubanza kugera aho byabereye agakurikirana buri gikorwa cyo gutabara bagwiriwe n'ibyo birombe.
Muyandi makuru arimo kuvugwa hanze y'u Rwanda, reka tubabwire ko ingabo za Isirayeli zabujije abanyapalestina guhirahira berekeza mu majyepfo ya Gaza. Imirwano yongeye kubura hagati y'umutwe wa Hamas n'ingabo za Isirayeli nyuma y'icyumweru hari agahenge aho bari bari mu bikorwa byo kurekura imbohe hagati y'ibihugu byombi. Ingabo za Isirayeli zashinje umutwe wa Hamas ko ari wo warenze ku gahenge kari kamaze iminsi kuko ngo wanze kurekura imbohe z'abagore n'abana bafungiye muri Gaza. Ni mu gihe umutwe wa Hamas nawo wabinyomoje ushinja Isirayeli kurenga ku masezerano kuko ngo yanze kubikomoka kuri peteroli byinjira muri Gaza. Inzego zishinzwe ubuzima muri Gaza zatangaje ko nibura abantu 32 bahise bahasiga ubuzima kuri uyu wa gatanu. Nkivuga ku bigendanye na Isirayeli n'umutwe wa Hamas, abahagarariye Iran basohotse mu nama ya Roni kubera ko hari harimo igihugu cya Isirayeli. Itsinda ryari rihagarariye Iran mu nama mpuzamahanga yiga ku mihindagurikire y'ibihe COP 28 ryasohotse muri iyo nama iri kubera muri Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu mu mujyi wa Dubai, binubira ko abahagarariye Isirayeli bitabiriye iyo nama. Abahagarariye Iran bavuga ko Isirayeli idakwiye kuba muri iyo nama kandi ikomeje intambara ku mutwe wa Hamas muri Gaza. Abanyayirani bahise batangaza ko mu kwitabira inama ya COP 28 ngo batari bazi ko bari buhuriremo na Isirayeli. Irani ni kimwe mu bihugu bishyigikiye umutwe wa Hamas ndetse bikaba binavugwa ko itanga intwaro ndetse n'ubundi bufasha uyu mutwe wa Hamas ukenera. Arakoze cyane. Tugeze rero ku musozo w'amakuru twe twabateguriye gusambere gato, reka mbanze mbibutse zimwe mu ngingo z'ingenzi amakuru yacu yibanzeho. Ramakuru twabwiye ko kuri uyu wa gatanu Perezida Paul Kagame yakiriwe na mugenzi we wa Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu, aho rero yitabiriye inama y'umuryango w'abibumbye yiga ku mihindagurikire y'ikirere. Naho kuri wa gatanu urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha batangaje ko bataye muri yombi umukobwa w'imyaka 19 wiga muri Kaminuza y'u Rwanda ishami rya Huye, arakekwaho gukuramo inda umwana akamuta aho bashyira imyanda. Naho abatuye murenge wa Rubavu bavuga ko bahangayikishijwe n'abagizi ba nabi baherutse gufata ku ngufu umubyeyi utwite atashye ariko ntibagira ikindi bamwiba. Naho hanze y'u Rwanda muri Zambia, kirombe cy'amabuye y'agaciro cyaridutse kigwira abantu barenga 30. Naha rero nsoreje amakuru twabateguriye mu izina ry'abagize uramu kategwa no kugira ngo habagereho atunganye. Nge Denise Mbabazi Mpambara ndabashimiye mwese twabanye, mukomeze kunogerwa n'izindi gahunda n'ibiganiro TV10 yabateguriye, ariko kandi weekend nziza.